Yo, urabizi se? Noneho Cedric ndetse na Alice bakomeje kuba bahohoterwa ku rwego rwo hejuru. Cedric ndetse na Alice kuba barakundanye, ibyabo byo bikomeje kuba byaba ibindi bindi. Ese ko tubona noneho Shavi Sharomo ageze mu rugo kwa Alice, ese yaba agiye gukora iki? Ko twamaze kuba twabona ko Dani yamaze kuba yamwiyama ngo ntiyongere kuba yagaruka hano mu rugo, tukaba turi kubona ko yamaze kwinangira, ahubwo akaba ari guhaza yashyizeho agahigi. Uratekereza ko ikintu cyaba kimuzanye kuri ino nshuro yaba ari ikihe? Guys, ndagira ngo ube wambwira nawe ukuntu uri gutekereza. Ikintu cyaba kizanye Shalom muri runo rugo kwa Alice ni ikihe? Kandi muhaye ikaze. Niba bwo bwa mbere wisanze hano kuri Vink Empire, ndagusaba kugira ngo ube dutere inkunga ko wakanda kuri buto ya subscribe kugira ngo ujyane mu biganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filimi yacu Umukire mu Miliyoneri. Ndagira ngo utange ibitekerezo, ube wambwira ukuntu nawe uri kwiyumva. Ese ko tubona Shalomo bakomeje nawe kuba bamusunikira kure cyane kubera akavuyo ke, kubera kuba yafata nabi abasanze hano mu rugo kwa Alice, uratekereza ko bino bintu arabigumana gutyo? Twamaze kubona ko uyu mugabo, nimba ari Shalomo, nawe agira umujinya wa hatari, ndetse agira umujinya badakunda gukontorora cyane, afite umujinya uba wamurenze. Ese uratekereza ko none ibintu byagiye kuba yakora ari ibihe? Uratekereza ibintu agiye kuba yakorera Cedric ni ibihe? Uyu mugabo, urabona ibi bikorwa byose agiye kuba yakorera hano muri urwo rugo kwa Alice ni ibihe? Turabizi ko hano kuba aje kwa Alice ntabwo azanye n'ikintu cyiza. Turabizi ko ibintu byaba bimuzanye hano ni ukuba yahemukira abasanze. Ese nahemukira abantu basanze hano biramugwa amahoro? Ese uratekereza ko naza kwitwara nabi hano kwa Alice biraza kuba byamugwa amahoro? Guys, wowe ukurikirana filime yacu Umukire mu Miliyoneri umunsi ku munsi, ndetse nawe uba wayigizemo uruhare ukayireba ndetse ukanatanga ibitekerezo, tuba tugushimira umunsi ku munsi ku bwitange bwawe watugaragarije ko wakunze filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Rero wowe wageze hano kuri Vink Empire, hano wageze ni mu rugo. Iyi ngiyi niyo channel yonyine yashyiriweho abafana bakunda filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Nimba wahageze, tukaba tugeze uyu munsi turi kumwe muri kino kiganiro, ndagusaba kugira ngo urebe niba wakanze kuri buto ya subscribe n'ubutarekanda ubayakanda kugira ngo ibiganiro byose bari gutegurwa umunsi ku munsi kuri filime yacu Umukire mu Miliyoneri. Jyama muri kumva hano kuri mikoro njye bukogaza zone bayenesensi zose umunsi ku munsi, nitwa Niyonsenga Venke. Ese urabona Cedric ndetse na Alice urukundo rwabo ruzapfa kuba rwakunda, kutubona nta na muntu n'umwe uri kuba wabashyigikira mu rukundo rwabo, kandi tukaba turi kubona ko bari guhura n'ibizazane bikomeye cyane mu rukundo rwabo? Utekereza ko bizarangira ute, kuba Dani ndetse na Gihozo nabo bamaze kuba bumva urukundo Alice akunda Cedric urwo ari rwo, nabo bakaba baratangiye kuba biyumvamo Cedric bakamushyigikira? Ni ibintu byiza, ariko turabizi ko mu muryango wabo kwa Alice nta n'umuntu n'umwe uzi amakuru ko Cedric, umukozi wo mu rugo ubakorera mu rugo, akundana n'umukobwa wabo. Ese urabona Cedric kuri ino nshuro ahagaze hehe? Uratekereza kuri ino nshuro Cedric none ahantu ari hehe? Ese ko tubona uyu uncle wa Alice akibimenya, ibintu akoreye Cedric ndetse na Alice murabibonye. Ese noneho ko twumvise noneho bari kuvuga ko papa wa Alice, ababyeyi ba Alice bagira umujinya kurenza uncle we, uratekereza ubone baza kuba babyakira, baraza kuba bakora iki? Guys, reka mwitege noneho intambara igiye kuba yaba muri filime yacu Umukire mu Miliyoneri, kuko se wa Alice ku munsi w'ejo tugiye kuba twamubazanira. Kandi murabizi ko twebwe tutabatenguha, murabizi ko twebwe ibikorwa byose tubashishikarije umunsi ku munsi tubibagezaho. Ese wowe urabona ibintu bigiye kuba byaba ari ibihe? Ikintu utekereza ko kigiye kuba cyaba muri filime yacu Umukire mu Miliyoneri ni ikihe? Cedric ubu ngubu tuvugana, bwa mbere yarashimuswe na Shafi, ubwa kabiri tumaze kubona uncle wa Cedric ndetse na Shalom ibintu bakoreye Cedric ndetse na Alice, ubu cya gatatu kuba papa wa Alice none hagiye kuba yaza, kandi twaba twamaze kuba twumva amakuru ko arusha uburakari, umujinya aba bose mumaze kuba mwabona. Uratekereza Cedric noneho bagiye kuba bamukorera iki mu gihe cyose akiri muri runo rugo? Ese uyu yaba ari mu mwanya wa Cedric ngo abe yagaragaza ukuri uwo ari we? Kuba Cedric akomeza kuba yadindira mu kuba yagaragaza uwo ari we n'icyo ari cyo, ubona atari byo bituma akomeza kuba yahangayika cyane bitogo? Ubona atari byo bituma akomeza kuba yahohoterwa ku rwego hejuru? Ese wamugiriye inama y'ikintu yakora kano kanya Cedric? Cedric kano kanya nihe nama wamugira kugira ngo nawe yisange bino bikorwa byose biri kumucaho, bireke kuba bamuhotera ku rwego rwo hejuru? Cedric ikintu cya mbere bamuziza ni ubukene. Ese kuba Cedric bamuziza ubukene, tukaba tuzi ubwo ko ari umukire karabutaka, ari we munyamamiliyoni bavuga, akaba atabigaragaza, utekereza ko bazareka kuba bamuhotera? Guys, wowe wageze hano kuri Venke Empire, ntugende utabanje gutera inkunga ko bakanda kuri buto subscribe ngo tujyane mu biganiro byose biri gutegurwa umunsi ku munsi kuri filimi yacu Umukire Umiliyoneri. Kandi niba wageze hano wageze, niyo cyo nyine ushobora kuba watanga ibitekerezo bikagera bukuru. Kandi icyo tubashishikariza ni ukuba mwaraniba mwatanze ibitekerezo kugira ngo tujyane ibikorwa byose bya filime yacu Umukire Umiliyoneri. Ntabatindiye rero, ngiye mwumvaga hano kuri mikoro, ngiye bagezaga zino bene sinzi nitwa niyo nsenga Venke. Twongere duhure kuri episode ikurikira filime yacu Mukire Umiliyoneri. Ndabakunda cyane, muri abantu b'agaciro hano kuri mu kiga Venke Empire.